Uba mpaye urukundo rwa bibiri. Ngaho itahire. Uba mpaye Itahire. urukundo. Ndagukunda. Ujye kurireba mu nzu. Nzanira urukundo, nzanira uze umbwire yewe aho wangiye kunkunda ngo nta. Genda witegure ubitekerezeho. Bitekerezeho uze umbwire. God have mercy upon us. I'm happy because I never Ndacyari hano. Yewe. Umva sohoka, reka kunana ahantu hasa. Ariko nabonye numirwa ni ndekure nigendere nigere kwitembera n'abacu bagabo. Ujye he? Ampaye inka. Ariko usigaye urota ku manywa. Ndota icyo ushaka kujya ku muhanda hano hantu hasa gutyo? None Uraryamye. Ariko usigaye none aba ari njye ukubura. Ugomba gukubura kuko navuye iwacu nta Ntako kintu nkora. Ntako rero niba ari njye washatse, niba ari wowe wanshatse, umva rero nkubwire, guhera n'uyu munsi ntuzongere no kubitekereza ukundi. Uvuze? Siko nta n'isoni ugira sha. Ugomba kujya ku muhanda urangije ndetse nta n'ahantu urajya. Ariko ubundi reka nkubwire sha, reka nkubwire, ibi bintu ni mama wabinkoreye ajya kukundangira. Abigukora ariko wowe kutirangira. Sha urabeshya, ariko reka nkwereke. Baguteretera nkande? Ngiye kukwigira imitwe, ngiye kubona ko tutangana, sinkurusha imyaka nk'icya 800, uretse ngiye kwereka ko imyaka nkurusha ari nabwo bwenge nkurusha. Yewe, indyarya ihimwa n'indyamye. Nawe wenyine numirwa, nza n'umugore ankuburisha hakuburi hakuri mbega ishaka we. Nje ntuzi amategeko tugendera aho ngaho mu rugo, amategeko tugendera urayazi. Ngiye kuryama, ntagira umuntu uzanga ambwira ko nshaka, mbwira ko ndahari, uwo ari we wese. Sawa. Ndamubwira. Shira amasisi ari. Have mercy upon us. Narababonye njyewe ari. Ntawe yagiye. Inde nkubajije? Ntawe uba uri gushaka, ndabizi yagiye. Niko wamangati amafaranga yanjye ntabwo nabagujije muyarya mushaka muyarya uko mwiboneye. Gusa ndi kukubonamo ibigote byiza n'amarinete ahengamye. Gote ka akagote, none se uwo wari utegereje namwumvishe muri kuvugana? Erega nanjye naba umusore, nanjye naba umusore, ni ukuri. Buriya noneho njye kubera ukuntu nari nakurose nagutekereje, reba ejo bundi twari turi gupanga umushinga. Uzaze nkuganishe inzira y'iki y'ukuri n'ubugingo, kuko niyo nzira y'ukuri tugomba gucamo kandi tukamererwa neza. Ihi nyine buretse, none se ubwo ni nko mu yihe nzira? Abapfumu se? Ariko se? Bill Gates ndi kumubwira ukuntu ubu ngiye kuzana umugore, ni wowe rero, nta wundi, ntiwancika. Gira vuba ubwo uhita umbwira love you, ndi kugenda. Numvise ku gihe uzanye. Igihe kinzanye? None se ubu uri kubona ntari umusore? Ariko igitoki kimwe waraye umpaye nicyo kiri kuri vuga intera iseseme. Mana, mana, mbega umugabo mpa amafaranga. Ah, ndi kuguha 500, ungarure 305. Ngaho henda se basi, ninzanye 1000, 1000 se muri iyi minsi wakimara? Ariko abantu mugira 650, ungarurire 300. Jya urukuzana, ntabwo ngende kugendana nabyo. Aya si 600? Ubwo se aya mafaranga yakumara? Urayafata ntuyafata? Genda uyarye kandi urasanga nazinze natashye. Umva sohoka, reka kunana ahantu hasa. Ariko nabonye numirwa ni ndekure nigendere nigere kwitembera n'abacu bagabo. Ujye he? Ampaye inka. Ariko usigaye urota ku manywa. Ndota icyo ushaka kujya ku muhanda hano hantu hasa gutyo? None Uraryamye. Ariko usigaye. None aba ari njye ukubura. Ugomba gukubura kuko navuye iwacu nta Ntako kintu rero nkora. Ntako rero niba ari njye washatse, niba ari wowe wanshatse, umva rero nkubwire, guhera n'uyu munsi ntuzongere no Uragiye se? Nagiye nyine. Ngwino tubwire, ngwino nkubwire hari agashinga. Wagiye utampaye amafaranga yo guhaha. Ngwino nkubwire. Mvugana nawe kurasanga nigendeye, ahubwo nari nzi ko utari bunagaruke, ariko nta nubwo ugira isoni. Ibyo wahise twahita tubisikana gutya, ngwino nkubwire. Osha imva imbere. Nzi ubwo bafashe n'umwanzuro Nafashe umwanzuro. Ku buryo 600 Reka utayahaye. nkubwire, mu gihe udashoboye kuntunga ngo umpe ibyo nifuza iwacu narabibonaga, ndagenda. Umbwira iki? Hari ahantu ndi gushaka kujya gukora, ejo nzaguha amafaranga. Uzagende nyine, ntabwo nkiri kumwe nawe. Urangiye. Nawe. Wambabariye ko. Byarangiye, ndagiye. Mbabarire, mbabarire. Ejo reka nkubwire. Aya mafaranga yahaye iki? Hari Ari amafaranga yawe. Hari umushinga. Umushinga si iki? Mo noneho rero uteke, nurangiza woroseho utuntu tw'utuntu. Ye, genda, genda urwanya amafaranga, ntunagaruke hano, ntunagaruke. Ko tutangana, sinkurusha imyaka nk'icya 800. Uretse ngiye kwereka ko imyaka nkurusha ari nabwo bwenge nkurusha. Yewe, indyarya n'indyamye. Nawe numirwa, nza n'umugore ankuburisha hako buri hako, mbega ishaka we, hasi uko bamere batigeze bashaka gwe niko. Nyine si cyo mwaje musaba se? Toka, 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 toka! Umva rero nkubwire, wera umunsi iri joro, ejo bundi se naraye nkurya inzara? Sinaraye nkurya inzara? None narinzi ngo washyize ubwenge kujya, ariko none ndazanye ipenzi. Uraza kubibona. Turabireba nanjye. Ko numiwe? Eh? Umva rero, reka nkubwire, mburi kuntinza, ndagiye kandi nunareba nabi ndirarira kwa Kanyamukenke. Nugenda Genda sha. ntugaruke, uretse wasanga nashyizeho ingufuri. Uyu mugore Noneho niba ari n'iri shaka bimeze gute wane? None reka nkubwire, umva noneho pe, narumiwe. Ese kuriya gushaka ni kuriya bigenda? Gushaka ujya bijyanye n'iki? Ku buryo naza n'umugore akankuburisha, akantekesha, akanyogesha ibyombo, ibintu, akanyambara, boshye amasogisi bagiye kwambara bagiye gukata icyo. Ubwo akaba ari washatse undi. Reka ibyo tubyirengagize. None wa mushinga wugeze he wo kunshakira ihoho nyine ruruta nyoko, rimwe riruta nyoko n'irindi? Ndi kukubwira rero, ejo bundi nabonye umukobwa neza, mpita mba nk'uruboga. Wowe sha, ubwo niho ndi kukwibera. Uwo nguwo rero, ejo bundi uriya mugabo urareba Senyenzi na Rukariyo, ejo bundi bari baje baraterana, bareba uwo mukobwa, baravuga ati bamukubaruyeho neza neza. Aba ari njye bamubarura. Kuko Ni cya kindi cyo kwa Ntuze, cyo kwa Bitabizirihanda se? Njyewe ejo bundi natanze amadolari 3 ngo bamukubarureho. Nyine ndi kukubaza, ni kimwe cyo kwa Bitazirihanda kimeze nk'igisukari majyani neza neza. N'ubu. N'ubu. Wagira ubumuzi n'ubu ngubu. Ku 50,000 ntabwo hajya kumushaka, nongeyeho ibindi 50 bibaye 100. Ariko abantu baraseka. Nkubita. Noneho uze gushyiraho utuntu twa mayonnaise. Hoya, zana amafaranga, zana amafaranga, zana amafaranga. Ariko ubu turiye 600 tukiteza imbere ejo reka nkubwire. Aya mafaranga yahaye iki? Ari amafaranga yawe. Hari umushinga. Umushinga si iki? Mo noneho rero uteke, nurangiza woroseho utuntu tw'utuntu. Ye, genda, genda urwanya amafaranga, ntunagaruke hano, ntunagaruke. Toka, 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 toka! Umva rero nkubwire, guhera umunsi iri joro, ejo bundi se naraye nkurya inzara? Sinaraye nkurya inzara? None narinzi ngo washyize ubwenge kujya, ariko none ndazanye ipenzi. Uraza kubibona. Turabireba nanjye. Ko numiwe? Noneho niba ari n'iri shaka bimeze gute wane? None reka nkubwire, umva noneho pe, narumiwe. Ese kuriya gushaka ni kuriya bigenda? Gushaka ujya bijyanye n'iki? Ku buryo naza n'umugore akankuburisha, akantekesha, akanyogesha ibyombo. Bimeze te rero? Ni sawa. Shani w'Imana yari yarandangiye. Ngo se? Kuko no mu nzozi ndota niroteraga we gusa, nsigaye nkurota ukabikanga. Uzi ko nariye nkurose uruhu rwenda rugatetema neza rwose rugashiraho. Mama yangu. Kureba nk'uwarayo ndota. Ye baba we, mbivuga ntabwo wabyumva, kubera ko ubu ngubu nakurose nkurota mu mishinga yanjye yose. Game over. Ndeba ukuntu wabereye n'imishinga yanjye bimwe byasa. Uwanja wake kaingia Kwereka. sasa. Nanjye naraye nkurota, nakubonye nijoro. Eh, nawe wandose urota ukuntu ngiye gushyira mu mishinga yanjye. Imana yari yarambwiye ati uyu niwe musore tuzahura, none twahura. Ah my God! Niyo mpamvu nanjye rero naje nizanye, kuko Imana yamaze kukunyereka kare, imaze kuvuga ati: "Rero genda utatu uriya mukobwa mukundane, umushyire mu mushinga w'urukundo." Ugezemo tayari. Nanjye rero ndi kumva urukundo rugiye rwagenda neza. Ni wowe rero. Buriya sinzi ukuntu nabivuga muri njyewe, ariko ndi kumva ibi neza neza binyuzuye. Unarebye mu mutima wanjye nk'indani, wasanga byamaze kugwamo fresh. Cyangwa nasanga hariho nk'akantu. Hoya, nta by'akantu, wowe nta by'akantu. Wumva kuko njyewe namaze gukunda, ahubwo sinzi ukuntu nabikubwiramo, ariko urukundo ngufitiye do waraye n'3000 bigize kontineri by'urukundo ngiye guhaha. Icyakwereka ngiye ukuntu ngukunda. Yesu we! Ntacyo, ubwo udashaka kunyumva kambanza mpamagare Bro, papa. Ibya papa byihorere, fata genda, sibyo? Ngo genda, ngo uzunguze ubutafari ugenda. Oya, reka na nomero ya papa mbanze nyisibe. Wajya ntawe wisubire mu nzu, agenda, genda, ntawe ya papa wisubire mu nzu. Oya, reka nyisibe. Genda ariko, genda ariko. Ntacyo. Ariko wagiye. Waretse genda. Hari umunsi umwe narose neza, indeshyo niyi uko umeze none uko wiriwe ariko. Uretse banza umbwire, wandose se, wandose ibiki? Mwenye uwanja wake Ndi kurota kaingia rero sasa. n'ibi ngibi byari birimo byo Oya. kumbura. Wari kubanza ukambwira ibyo umbwira ukareka. Ngende nirata amafaranga yona. Ntabwo ari ukwirata, ariko ugomba no kuba umusirimu. Buretse ariko ibyo bintu by'ubugoryi bikura aho ngaho. Nari ndi kwibyinira utaza kugira ngo Mama yangu. ndikuguhobera, nta nindi kwibyina nani. Ubundi se ninde Sawa. waguhobera? Gumana ibyawe. Nuhoshe iki? Yo my honey baby, bimeze bite? Sawa. Bimeze bite? Ni sawa. Urimeze neza? Nimeze neza. Oh my God, uzi ko Yesu we, sinye ndose nkubona seri. Icyakwereka ngiye chéri nari ngukumbuye. Baby, ntabwo ari njye ndose nkubona, kubera ko urumva. Avese mubu komera. Komera cyane. Noneho ba muzirimu kuva ryarize mwana? Ngenda umusirimu. Nicyo gukira ndi kugenda ngira ute nkizamo neza, sibyo? Aha, noneho mu myaka 2 ishize arena nayo twayubatse, naho ubu nari umufundi. Ejo bundi nari mperutse kugura kamambiri, urumva? None se ko mbona utanazi no kwigurira inkweto, ubwo wari uje gutereta? Inkweto zo umuntu azaba azigura, ariko ubundi abakiriya tugenda gake, ntabwo dusesagura. Niyo mpamvu ukunda kumubona kano kagote nyine ari we. Ubundi umutima mwiza, jya ugira umutima mwiza. Kuba uri mwiza nk'ihuku ariko nta mutima mwiza, n'ubundi ntacyo byaba bimaze, sibyo? Ubundi ntawe waba utandukanye n'igihunyira cyangwa igihundu ugenda. Jya ugira umutima mwiza, nawe ubundi we umukobwa usa gutyo. Naho ubundi njirira hano nkwereke. Dututse iki hariya se ko ari igisazi? Ariko namwe mugiremo akadisipurine, kuko akazi mwaza kukabura. Wasanga uyu ari na boss. Boss n'impiringi yava hehe? Rakunda igisa byonyine ngo wasanga ari na boss, n'ahandi ntimutekereza neza. Undi usa nijoro. Ndavuze ngo muzibe mwambwamo papa, abo bakozi nibo babonetse hano. Abaye abakozi? Aba ngaba nibo bakozi babonetse hano. Zunguza ububuno ujya kwicara. Reka ibyo tubyirengagize. None wa mushinga wawe ugeze he wo kunshakira ihoho nyine ruruta nyoko? Rimwe riruta nyoko n'irindi. Ndi kukubwira rero, ejo bundi nabonye umukobwa neza, mpita mba nk'uruboga. Wosha ubwo niho ndi kukubwira. Uwo nguwo rero, ejo bundi uriya mugabo urareba Senyenzi na Rukariyo, ejo bundi bari baje baraterana, bareba uwo mukobwa, baravuga ati bamukubaruyeho neza neza. Abarinjye bamubarura? Kuko Ni cya kindi cyo kwa ntuze, cyo kwa bitabiziranda se? Njyewe ejo bundi natanze amadolari 3 ngo bamukubarureho. Nyine ndi kukubaza, ni kimwe cyo kwa bitaziranda kimeze nk'igisukari majyani neza neza. N'ubu. N'ubu. Wagira ubumuzi n'uwo nguwo. Ku 50,000 naguha byo kumushaka, nongeyeho ibindi 50 bibaye 100. None se asate nyine umuzungu. Bire uraho uragaramye umuzungu neza. Ku buryo se Hano kwa Senyenzi se ntabwo hasanzwe hazi kandi. Nyoko yari mwiza cyane, nta mukobwa ushobora kubona umeze nkawe. Yari mwiza cyane. Wagira ureka kugenda unsebya, ariko mwumva ndi kugenda na cyapere uri kunsebya gute? Ariko muzane, ntabwo muzasuzugurana. Gute se? Erega ni umukobwa, noneho uramureba ugahita uvuga ngo ni wowe kwaguhaniye. Ejo bundi Karaveri yari ari kumushaka, namubwira reka. Zirasa cyane cyane nk'imitoma. Cya Karaveri cya Kuko ushaka kumeneraho urugi, byagenze gute? Mukomere umukobwa mwiza. Mukomere cyane. Hoho, amakuru yawe se? Amakuru ni meza. Ariko se ubu ngubu uzakira Imana ra? Buri munsi nirwa indoto zanjye ari wowe gusa, ibyo ntekereje ari wowe, ndetse n'undi gusenga nshiduka ndi kuvuga izina ryawe, urumva ko wantwaye ibitekerezo na roho. Se umuntu utaranamenya no guhanagura umunwa koko, ubu waza gutereta? Oya, izi ni pizza nanashyize ku munwa kugira ngo uzibone. Zaba beroba zose mba natiganze. Ngo yambe umusore, buriya kumbona gutya nuko mba nariye, nuko mba nariye, urumva mba nariye rwose. Ubu se urukora nk'umuntu wariye koko, ngo dushiturwa n'ubugambo, ahubwo uvuga ikikuzanye ugende. Nahise uri kubona umuntu usa nanjye ndi ukuza n'amagambo gusa. Reka sinamenya ikikuzanye na Erega, igihe waba uri na mayibobo. Oya, kuba mayibobo ho ibi ni ukwigirisha. Urabona iri koti ni mu buryo bwo kwirinda. Ubundi ngewe banyita ATM machine, urumva, World Bank. Ndi kureba nkabona uri mayibobo pe. Urumva? Ngareba None iki rero kintu uba wambaye. Iki kintu rero ntikigukanga, ni nako tuba twashatse gukora tekinike y'uburyo ugomba kwirinda amabandi y'iki gihe. Urareba n'ijisho bakaritobora. Aho nanjye uje kuntobora? Oya, ntabwo ari ukugutobora, ahubwo ni umushinga runaka n'ubundi nk'ibisanzwe maze igihe mbikubwira ariko ntubyiteho, ariko uwo mushinga rwose urababaje. Vugishwa Urababaje numve. rwose. Oya, ni ukuvuga ngo mu gihe runaka twari twagiye mu mishinga, mu kuganira mu kiganiro cy'imishinga twagiriye Turukiya, tuvuyeyo tuza hino California, tugaruka gato hano Dubai, tugenda tuganira ku mushinga, uri umushinga umwe gusa. Ariko abakiri bagenzi banjye barambwiye ati, urabona ko turi abantu b'abagabo, urumva dufite ibitekerezo bizima. Buriya iyo ufite umugore ni ikintu gituma waguka mu bitekerezo. None se aho wavugiye ko ntarumva uwo mushinga wawe? Ariko ndabigeraho. Yevugishwa numve, buriya wenda aho warukiye watashye ukamva imbere. Ubundi Njye mfite imishinga myinshi nibereye. Umuntu w'umugabo ungana nanjye ndikuruka wamanga ati wabuvundero kirinda gore gikabe gasanira ubw'imbwa rukururuka, njye ndikuruka. Gusa wowe wakamangiye urugi rugombanya, hari irangi ryatuze. Ariko ubundi usibye ko ubu njye mba nanayobye, uburebure ufite n'ingano ufite, urumva washera imitungo yawe ukaza reba ntugoboka ntuva ku iyo ngi. Erega reka Urumva urambwira ngo nkubwire, ni uko nta niyo ufite, ahubwo wari uri kwibaraguza nkakureba, nkareba akagabo kari kuvuga nkabura umuntu.